Hey ladies and gentlemen, today we're gonna talk about focus. Ngwaye ikaze muri kino kiganiro. Ubundi focus ni iki? Mu ntangiriro z'umwaka benshi nanjye kandi ndimo twandika impapuro ndende cyane zijyanye n'imigabo n'imigambi bigiye guhinduka, something we are going to change, something we are going to do. Ibihe bishasha tugiye kwinjiramo, tukandika ibintu bisha, ingeso mbi tugiye kureka, inshuti nsha tugiye gushaka, business cyacu tugiye gukora, amafaranga menshi tugiye kwizigama n'ingano yayo. Mbese nyine umwaka iyo utangira tuba dufite icyo twita motivation, tuba dufite imbaraga, twandika dufite intumbero nshya n'ibindi bintu bishya tugiye gukora muri uwo mwaka uje, tugiye kuza muri uwo mwaka, gutakaza ibiro, gushaka inshuti nshya n'ibindi bintu byinshi. Ibyo ngibyo tuba tugambiriye hafi ya twese, nanjye kandi nuko. Ariko zikijya kuba finally iyo umwaka ugiye kurangira usanga hari igihe byinshi mu byo twanditse umwaka ugitangira bibaye nk'aho bitagezweho, twaramisinze focus. Nkunda igihugu cyo ingengo y'imari yacyo isubirwamo buri mezi 3. Ese ujya wicara ugasubira muri goals, ese ujya wicara ukongera ugasubira mu byo wiyemeje kuzakora, ese ujya wicara ukumva ushatse gusubira muri what you call a goal. Sometimes we miss our target, sometimes we miss our focus. That's happen. Rimwe na rimwe tumisinga focus, rimwe na rimwe tumisinga purpose. Ibyo bibaho, siwe gusa n'abandi babaho. Ibyo bitubaho tukamisinga focus zacu. Ariko uyu munsi nje kukubwira niki wakora mu gihe wamisinze focus. You need to get hit back. Ukeneye gusubira inyuma ugasubira kuri za ntego. Ukeneye gusubira inyuma ukongera ukajya muri ya spirit wandikanye izo ntego. Ukeneye gusubira inyuma ukongera ugasubira muri ya spirit yagusunikiye mu kwandika ibyo bintu, kuko wabyanditse ubirambiwe. Ingeso wanditse kugiye kuvaho wazanditse kubera yuko wari uzirambiwe. Bya bindi wanditse ko ugomba gukora mu mwaka ugiye kuza muri izo ntangiriro z'uwo mwaka kandi ukazanabigumamo muri uwo mwaka wose, ibyo ngibyo nuko wari ubikeneye. Then ntabwo wibeshe, ahubwo yariyo purpose yawe, ahubwo wasanga waramisinze purpose. Ariko naho wa mixing a purpose, there is the way to get a hit back. Hari uburyo bwo kugaruka, hari uburyo bwo kongera kugaruka muri bya bihe. There is the way you can get a hit back. Reka tubivuganeho, ni gute wa getting hit back, how you can be back on your focus. Ni gute wakongera gusubira muri focus. Nizere neza ko umwaka utangira wanditse byibuze. Ongera usome intego zawe, ongera usome icyatumye bigusunikira mu kugira ngo izo ntego zifate. Wongera wishiremo imbaraga, ongera ugerageze nanone. Try again. Ubuzima ni ukugerageza, twabibwiwe kenshi kandi nawe urabizi. Ubuzima ni nk'igare, iyo uhagaritse kunyonga uragwa. Ongera ugerageze nanone. Try again. Wicika intege, never give up, stay focused. Ongera ugerageze. I believe you can achieve it. Mfite icyizere ko wabyachivinga, mfite icyizere ko wabikora, and you are able. Ufite ubushobozi bwo kubikora, ufite ubushobozi bwo kubigeraho. Ndatekereza yuko ugomba kubigeraho, ndatekereza yuko ugomba kubikora. You have the ability to achieve it. Finally, tugana ku musozo, ndashaka kubwira n'amagambo. Gira commitment, don't lose your focus. Ibuka impamvu zatumye uvayo. Abenshi mu bazi koga baravuga bati ntitwasubira inyuma. Ntitwasubira hehe? Inyuma, kuko inyuma ntacyo basizeye. Abari bari mu marushanwa, umwe yabwiye undi ati sinshobora gusubira inyuma. Yahoraga uwa mbere, uwo nguwo. Nabwo atari ko cyuhora uwa mbere. Ndamusubiza ati ntabwo nshobora gusubira inyuma ku nkombe ishize mvuyeho, kubera yuko nzi neza ko ntacyo nasizeye. Ibyanjye biba biri imbere, nawe ibyawe bigomba kuba imbere. Ugomba kumenya yuko uko ubwato bwaba bugenda kose, naho imiraba ntayaba iri mu nyanja, ariko umusare nta cyerekezo afite, ibyo ntacyo byamumarira. Ya losing focus. Reka tugire focus, bikugume kuri focus yawe, bikugume ku ntego yawe. I believe you can achieve it. I believe you are stronger one. Wabikora, uri umunyembaraga. You are chosen. We can be able to achieve it. We are chosen one. We are chosen generation. You are able. I believe that you can achieve your goal.
yego wabikora, yego ndabyizeye ko wabigeraho. Wowe n'uwo muntu ureba muri mirwari, wowe n'uwo muntu ubona, mwabishobora ndabizi. Muri abanyembaraga, mwabikora, ndabyizeye ko mwabishobora. Ndabashimiye cyane nshuti yanjye. Ndabizi neza ko ndamutse ngusabye wenda kumpa amafaranga byakunanira, ndamutse ngusabye wenda n'ikindi kintu kigoranye byakunanira, ariko wowe wumvishe ino audio ukayirangiza, ndakwinginze kora subscribe, share and comment kugira ngo dukomeze kujya turabana. Ndagushimiye cyane.